Umva rero nkubwire wa mugore we, niba ugikunda Amayira, uzagende kwa dogiteri, uwo mutima wawe ukunda Amayira awukuremo, uwaga uwujugunye cyangwa se awuhe imbwa ziwurye, sibyo? Umayira wabaye Mayira mu mudugudu, ngaho abana bakivuka, ngaho abana bakiva kwibera, abagore, abakecuru n'indaya butwi, twese turamuzi. Dore nawe nta kintu. Ariko se koko ubu noneho koko nkora iki? Njye ngiye guhamagara Amayira, mwicaze ahantu ansobanurire, kuko ibigiye bimaze kundenga. Mana yanjye, ubu koko ubu nzakora iki koko cyatuma nk'ubu Mayira koko ntamwigarurira, nanjye akajya yicara akantekereza ahari, nawe agatuma umutwe akabura epfo na ruguru, nk'uko nanjye nicara numva nabuze amahoro. Ubu Mayira koko antesheje umutwe, njye ndumva nshaka kumuhamagara, ariko nibyo ngiye gukora, ngiye kumuhamagara. Agiye aramfata se, hanze mpfe kumuhamagara nyine numve icyo ari bumfashe. Alo chéri, bite? Umeze neza se? Wambabariye tukabonana basi, ko numva hari icyo nshaka ko tuganiraho, nari ngukeneye cyane byihutirwa. Uri hafi hehe? None se niba uri hafi koko wambabariye ukangeraho, ko numva rwose wambabariye tukabonana koko? Chéri, singukunda koko rwose, mbabarira. Urahagana hehe? Hano hirya gake? None se sinumva wari uri hafi yanjye, uko ndi mu rugo, wambabara ukanyaruka ukandeba. Ni ukuri mbabarira uze, ndagukeneye kandi byihutirwa, biri serious, ubyumve chéri, mbabarira ndwaza, mfasha, ni ukuri mfite ikibazo chéri, ndagushaka Mana yanjye. Chéri, uzi nkubonye, wambabariye basi nkakubona. Ugeze hehe se basi? Uri kumbwira ngo ndi hano hafi, ngo ndaje, ariko ntabwo uri kumbwira ahantu ugeze, kandi igihe nkubwiye ko ndi mu rugo wanyumvise. Chéri rwose wakabyarawe, wambabariye nkakubona, maze nahita nongera nkanishima. Ii uzi maze n'ubu tuvugana ndi kumva ameze neza byahatari. Mbabarira rwose, wenda ninkubona ndongera nishime, wenda naryama nkanasinzira. Uzi ko maze iminsi ndyama ngaramye nkanuye gutya. Chéri. Chéri. Umva nanjye mpamagaye we, nanjye nari ngukumbuye pe. Chéri, ni wowe? Yego sha. Oya, reba hano ndebe. Ni jyewe pe. Ahubwo chéri unekereje ho. Oya, akira. Iyo ni gift. Nzaniye n'akadobo. Cyane rwose. Ega Imana! Surprise we! Chéri. Chéri, ibintu nk'ibi mba mbikumbuye we. Mva, siko unkunda. Mwe. Nikore kabisa. Chéri, ni karibu rero. Star. Nari ngukumbuye none. Karibu muri salon rwose. None se wari ufite abashyitsi? Oya, nta bashyitsi nari mfite, ahubwo chéri. Ubu se ni wowe wazinyoye? Umva nkubwire, kubera akababaro kenshi nari mfite ko kuba ntakubona, nahisemo kunywa izi nzoga. Ngiye ubundi nari meze nk'umuntu wiyahura, ariko ndakubonye sha ndishima bana. Uzi chéri, Urakoze cyane. Ariko ndabona nta n'ikintu wakicaye hano se chéri we? Oya sha, ngwino hano, ngwino hano kabisa. Kusimana kubera ukuntu nari ngukumbuye, nushaka kumbwira ati nanyicara. Se nta matsiko unafite tu, nibishaka bimeneke, nta n'amatsiko unafite. Banza umva, banza ukajyane, banza ujyane ino mpano, ugende urebe iyo ariyo, ubundi ugaruke ndebe ukuntu nyitwaraho. Kugira ngo si cyihutirwa n'Imana chéri, icy'ingenzi njye nuko nkubonye. Nuko umbonye. Umva ubu ndumva Bana we, my God, umva nari chéri nari ngukumbuye. Ariko rero nanjye nari ngukumbuye pe. Tutagiye. Si ibyishimo mfite, ngaho ukora wumva ibyishimo mfite. Nibyo wari ufite. Nta handi se ushaka ko nkora? Oya, ni hano kugira ngo wumve ibyishimo. Hepfo iriya se mu majyepfo. Mu majyepfo se. Mu majyepfo ntabwo ari ngombwa. Chéri noneho reka njye kureba akantu nzaniye. Sibyo? Ndebe ukuntu unyitwara. Nizere ko ari keza. Narebe kabisa. Kadebe ikintu ushaka nzaniye. Ndishima. Chéri. Ngwino njye kuguhemba wesha unzaniye akantu keza. Wishimye? Umva byihorere ngwino ahubwo uri kuntinza chéri. Nawe ugenda ugikubita nyine. Mara mfite ibyishimo udashobora kumva. Buretse gato. Ngaho. None se ngaho reka tube turyamye noneho oya turyame umbwire nta kibazo turyame basi. Icara aha nyine nkubwire. Icara aha ngaha. Urumva wicaye umeze neza utuje. None se waretse nkaba urafungura ibiki buretse gufungura. Hari ikintu nibutse. Uribuka wa munsi umbabaza. Komana yanjye. Nawe urakaze. Ariko mbeze n'ubu. Ufite umugore se? Ariko nawe. Umva rero reka nkubwire. Mba neza. Ntabwo kugukunda naho njya. Nta nubwo wibeshye. Nzajya nguha keza zose zishoboka. Buriya rero rwose mfite gahunda. Mfite gahunda ikomeye. Ubundi kuri njye? Ngufitiye gahunda. Ibintu byinshi ubu nabishyize ku murongo narabiteguye. Harya ubundi wari ugeze muri mu wa kangahera muri segonderi umwaka wa kangahe? Mu wa gatanu. Urabura ni umwaka umwe uri kubura. Uhita uhagarara kubera ikibazo cy'amafaranga. Ni ikibazo cy'amafaranga. Kuki ubundi utigeze umbwira kugira ngo mbikemure? None se ubwo nari kukubona ute kugira ngo kwemera. Nanjye ndakwemera. Mana yanjye. Umva nzakwishyurira ibintu byose. Byose mbirangize. Cyose. Uziga wiga na kaminuza. Ako nta mushahara ufite? Oya nawe mfite. Ni ukuri kw'Imana se nakubeshye. Ariko ka gapira wari wambaye ka Ono gushyize hano muri bageri ka. Okay. Nta kibazo. Muriho na bag urebe se. Cut. Neza kabisa. Ariko harya ubundi harya wari ugeze mu mwaka wa kangahe ubundi? Wa gatanu. Wa gatanu. Bivuga ngo ni umwaka umwe uri kubura. Umwaka umwe wonyine. Umva ni ukuri reka nkubwire. Rero buriya ibintu byose nzabikemura rwose. Uzabikemura? Yego rara. Kabisa. Tugeze karitsiye. Naho ubundi rero ni ukuvuga ngo hari muri gahunda reka tubanze genda neza utanyangiriza kwangiza umutungo wawe. Umutungo wanjye ni ukuvuga ngo ugomba kunyitwaraho neza. Itwara neza ibishoboka byose. Ubundi amashuri Iki papa njyewe mfite imitungo njyewe Mayira ndakomeye. Ngurira kaga kanzu. Ntiwabibonye se ko mfite n'amafaranga menshi bitanishyura? Hari ikibazo. Hari umuntu rero mushobora kujya akakwirariraho yigira ngo cyawe kamatsiko banga kakarahenze ngo iki kandi bihenze nibyo binatubera. Buriya rega ntabwo tuba tumeze dutya ariko ubusa turakomeye dufite amafaranga. Rero umuntu ugira ubwanwa bumeze gutya bari umukire cyane. Mfite amafaranga menshi nta kintu ntagukorera. Ni ukuvuga ngo nkuko ubasha kugira erega buriya hari umuntu mushobora kujyana usanga yigize ukuntu ugasanga iki kirahenze gutya bameze. Ngiye muri ibintu nzagukorera byose byiza byose. Ubu gahunda tugiyemo nirangira gusa ngomba guhita nkubwira ijambo ry'umunsi rikomeye. Ijambo ry'umunsi. Chérie. Reka nkubaze ubu koko abagore bose waterese ko narinzi yuko wageze kwa mutima witurije nukuri kumva ko ugomba kuba umwana mwiza. Oya buretse kunsoma buretse chérie buretse kandi ugiye kunkura muri mu kandi biragusaba imbaraga. Biragusaba imbaraga kugira ngo wongere unshyire muri mood ku buryo mbasha nyumva nyene. Chérie gabanya nyumva. Urakara agakobwa karanduta kano kareshya n'urudogori n'iki n'uruvuga akahe kandi akahe karana kubananye ejo bundi mwari muri kumwe burase wari uzi ko ntabibonye none ujunjijisha ngo nzaniye amakado uranyibukije. Reka nkubaze umva reka nanjye nkubaze iki se niko vumvura ko naje nkasanga wa muhungu ukora iwanjye arimo aragukorakora agira gutya dore agira gutya dore ibyo Mayira yankorera uzajya ubibona genda ahita do ndajugunya mu kabari. Umva nkubwire ubu se niki wari umpamagariye kugira ngo unyibutse? Uriya n'umwana ni mwishywa wanjye. Umva nkubwire ntugakinishe umuntu mu rukundo. Ubundi urukundo uraruzi icyo ari cyo. None se ubu nicyo umpamagariye basi uzi kugira ngo urwanishe umutima w'umuntu wowe nicyo umpamagariye nawe icara banza usubize ibyo nkubajije. Akira fata ariko se ubu nuko wajya kubikora niba ibikado byawe bijyane sokera no mu cyumba genda asanga ziriya ndaya zawe gute mvira no mu cyumba mvira nsokera no mu cyumba jyana ubonye ubwo uza kunshukisha ngo ihute genda sohoka genda sohoka.